Sibyo? Ngwino tugende, sibyo? Wakwihangana ukaza tukagenda mwana. Tugende tujye kumureba nyine. Inde? Wa muntu mu rugo, sibyo? Uyuhe? Dutahe mu rugo nyine, tujye kureba ba bashuti bawe. Abahe? Wa nka ntuza nka Bonjour. Bonjour se sari mu Bonjour se umuzi? Wa wundi wenda washaka kugutwara mu nkambi. Kare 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 kare. Reka reka, nagushaka ko tugenda, ntabwo tujya mu nkambi, ndagusabye muntu tugenda. Ambajije. Bakubujije? Ninde wakubujije? Mama. Mama yakubujije? Kandi mama wawe ntawe uhari koko. Na papa. Na papa n'ibiki koko? Yesu! Bambujije. Ninde wakubujije? Bambujije. Ninde wakubujije nyine? N'ibiki mwuka byaramo? Turabigenza gute? Ego ko Mana yanjye, Mana we, Mana we, Mana we! Erivi, kamera, reka nkubwire, sibyo? Erivi mwana, ngwino tugende. Ngwino nkuheke mu mugongo, ngwino, sibyo? Mbaburije tugende, niyo nkwereka ahantu tujyana. Sinzi icyo ndi bukore pe. Erivi, mbabarire, ndakwingiza tugende. Ngwino nkuheke mu mugongo. Agiyemo imbere aho ntabasha kubona. Reba do. Yes, kanizere ko ukomeje kumererwa neza cyane wowe aho uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye, mu majyepfo, mu majyaruguru, burasirazuba ndetse uburengera bwaryo, ndetse n'abari mu mujyi wa Kigali ndetse n'abari hanze y'igihugu. Wowe aho uri hose ubasha kumva ururimi rw'Ikinyarwanda, nizere ko wabasha gukora subscribe kuri Manzi na Innocent ndetse na Enon TV, televiziyo zibagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye mu bice bigiye bitandukanye. Dusura abatandukanye mu bice bigiye bitandukanye kugira ngo tubagezeho ibigiye bitandukanye, kugira ngo nimba aricyo dufashanya tugifashanye. Ngeri gitite paso nka cyatanu gatuza kanze amabere ishambure ryabuze amavuta y'abademu cyangwa se gahankananiye abagugunyi. Kano kanya ndi hano ahantu ndi muri kuhabona ni ahantu atari heza kandi nanone hadashimishije. Nuko muri kundeba ntago nishimye, ndi mukabona ndi mu gahinda. Nta kindi kinteje kindaje inshinga ni umuhungu wacu Elvis. Elvis afite ibibazo bikomeye cyane. Murabizi uwamuteye ibibazo ni uriya mukecuru. Uriya mukecuru wamuteye ibibazo mu minsi yashize nagiye kumureba mu rugo, ngezeyo nsanga arimo aramwoza. Arangije kumwoza hashize umwanya mutoya, ku bw'amahirwe nimba ibyari birimo byahise bimuvamo, yahise yivumbura aragenda. Turagenda turatambikana, umugore arimo kutwirukankana, tugeze hirya aravuga ati, ahita umugore ahita avuga ati ndakurekuye uragiye, nubwo nkurekuye ukagenda ntago birangiriye hano, ntutaha mu rugo, inzu wateganya ko ugiye kujyamo ntaho uri bujye, nta namwe uri bujye. Ubwo nta handi yagiye he, ni ku gasozi. Ndi muri karitsiye aho bambwiye aherereye, bahangetse n'igihuru arimo, ntabwo byoroshye. Nyamuneka mbabwira ngo wowe ufite umutima wo gufasha ukwiye gufasha. Nimero yanjye ni 0781368658. Iyo nimero wanyandikiye kuri WhatsApp aho waba uherereye hose nagusubiza. 0781368658. Aho ngaho aho waba uherereye hose mu bice bigiye bitandukanye ubasha kumva ibyo ndi kuvuga, nyamuneka wanyandikira ukamfasha tukaganira. Kubera yuko kano kanya ikintu dukeneye, wenda dukeneye inkunga y'iki, ni amasengesho. Ariko amasengesho dukeneye, amasengesho agira ikiyagendana nayo. Kano kanya ushobora kunyitegereza cyangwa ukavuga uti arimo arasaba, ariko nyamuneka nawe uri abaye ari umwana wawe wamusabiriza, kuko nta bushobozi waba ufite bwo kugira. Njyewe ubwanjye wenda nshobora kugira ubushobozi bwo kuba wenda mfite nkagira udufaranga dukeya, kuba bitewe n'akazi mba nkora cyangwa n'inshingano mba mfite gukora, nshobora kugerageza nkavuga nti ndabona amafaranga make, ariko amafaranga make nabona ntabwo yabasha kumuvuza ngo akire. Kano kanya twe gutinda mugereho, niba n'ibintu nshobokera ndamutahana mugeze mu rugo, byibuza ndebe yuko aricyo ariko byagenda. Ngiye kugenda ndebe uko mbereke, bagira ngo mbereke ibintu byose uko bihagaze. Ntago twebwe tuba dushaka, njye mvugisha ukuri kuzuye, ntago njya ndya imboga njyewe. Iyo uri mu mafuti ndakugaragaza, iyo uri mu kuri nabwo ibyo ukora ndabigaragaza bakabishima. Kano kanya uriya mukecuru niwe uwihishe inyuma y'ibi bintu, niwe wakoze biriya byose. Nayo mpamvu kano kanya uyu muhungu wacu ari ku gasozi. Twagiye tuhagere amahoro. Turebe uko byifashe. Cameraman araza kwitsimba kubera yuko umuntu w'umusazi iyo asaze ntabwo wamenya ngo arasara gute, ariko njyewe kubera yuko ni umutima mfite. Hari umpamagaye ambwira ati: "Se emotion ufite zituma ujya muri bino bintu ni izihe?" Nta mafite, kuko nawe njye mpita mbyishyiramo nkavuga nti: "Se abaye ari nk'umuhungu wanjye nyabigenza gute?" Ka tuhagere turebe uko byifashe. Dore arimo hano muri aka karuhu. Cameraman ndagira ngo aze kugerageza amwerekane neza, abigaragaze. Aryamyemo hano. Hano yanjye si ni ibiki koko? Cameraman, amangu n'ibikurikirane neza. Erivi, Erivis, Erivi, mana yanjye, si koko, mana y'isi n'ijuru koko, nk'ibi ni ibiki koko? Erivi, Erivis we, mana yanjye, wikwishima ukica ibisebe, bimeze bite? Erivi, mana yawe, ibi ni ibiki ko mukabyarana? Mana y'isi n'ijuru, ibi ni ibiki koko? Turabyita ngo iki? Erivi, wambabariye mwana, haguruka basi, sibyo? Ihangane uhaguruke. Urabona va mu nzira nka yaguhirika akakumena umutwe. Nushaka wicunge n'akazi kawe. Weho ushaka uburyo uza kumufata ku buryo utaza kumena iyo kamera tugahombera rimwe, nta bufasha turabona none tubashe kumuvuza, ariko turagerageza uko tubashije, sibyo? Bagiye. Kamera, ha uze kwitegura, uyu muhungu ntiyoroshye. Umva se Erivi, Erivi, wambabariye mwana ukaza ukavuga turagira. Ego ko sindi kumukoraho. Erivi, no nkubwire, ni DJ muri kuvugana mwana. Erivi, kiramvu mwana yanjye. Erivi, Erivis, Erivi, turabigenda gute mwana, ngo turabirangiza gute ibi bintu koko? Erivi, Erivis, ngwino twigendere mwana, ihangane, sibyo? Uze twigendere, sibyo? Ngwino twigendere, sibyo? Wakwihangana ukaza tukagenda mwana, twigendere tujye kumureba nyine. Inde? Wa muntu mu rugo, sibyo? Dutahe mu rugo nyine tujye kureba ba bashuti bawe. Abahe? Wa nka ntuza nka Bonjour, Bonjour se sare mu Bonjour se umuzi? Wa wundi wenda washaka kugutwara mu nkambi. Reka reka. Nagushaka ko tugenda, nagutujya mu nkambi, turajya mu rugo, sibyo? Turajyana mu rugo, sibyo? Mu rugo niho tujyana. Ana yanjye, ni ibiki koko mukabyara? Erivi, muri kimwe mukabyara. Ana yanjye, wakwihangana imana kwa tukagenda. Mbabara ndagusabye, sibyo? Basi ihangane, kankwanagura ibintu, sibyo? Ngwino tugende. Hahandi ahantu heza tuye kurya amandazi. Wahaze? Wariye iki mwana? Amabyi. Mwana yanjye, amabyi barayarya mwana. Ni ibiki koko? Ihangane, ndagusabye umuntu tugenda. Bambajije. Bakubujije? Ninde wakubujije? Mama. Mama yakubujije? Kandi mama we ntawe uhari koko? Na papa. Na papa. Ni ibiki koko? Yesu. Bambujije. Ninde wakubujije? Bambujije. Ninde wakubujije nyine? Ni ibiki mukabyaramo? Turabigenza gute? Ego ko. Mana yanjye. Erivi, turabigenza gute koko? Mana yanjye. Erivi. Mana yanjye. Mana yanjye. Turabigenza gute koko? Amaso. Turabigenza gute ko mutabyara? Yesu. Erivi. Mubyutse. Ngangwino tugende. Ngangwino tugende, sibyo? Oya wirwa nanjye mwana. Aya. Erivo waje ukagenda ngo. Ino tugende, no nkweke mu mugongo tugende, sibyo? Sibyo? Erivo. Ngwino tugende, sibyo? Ngwino nkweke mu mugongo tugende, sibyo? Ngwino twigende. Sinzi icyo ndi bukore pe. Erivi, mbabarira ndakwingiza tugende. No nkweke mu mugongo. Agiye imbere aho ntabasha kubona reba. Do. Yahanagiye. Turema. Ibi turabigenza gute kuko mukabyara. Reba igihe arimo kunaniza. N'inzoka zishobora kumufata zikamurya. Hana we. Ni ibiki mukabyara. Yesu. Mana we. Erivi. Kamera mareka nkubwire sibyo? Erivi mwana ngwino tugende. Ngwino nkweke mu mugongo. Ngwino. Sibyo? Mbaburije tugende. Niyo nkwereka ahantu tujyana. Kamera rero ugiye kuzimya kamera kugira ngo mfashe tushaka ubyo tumucyura sibyo? Sibyo? Ngwino mwana tugende. Kamera kuba nta kindi gihe ngiye nakora pe nka data. Ibintu n'ibintu byinshi ariko hano. Ma! Uri guhamagara he? Amagana no kandi ntawe ukiriho yarapfuye n'izina ry'Imana. Awe. Mana yanjye. Erivi, wakwihanganye kuko umwana ukaza tukagenda. Mana yanjye. Erivi. Ndabona rero ndabona binaniranye pe. Ndabona binaniranye rwose. Sinzi ikintu nakora ahantu ari mu cyuma. Ahantu ni habi cyane. Ashobora n'intuza kumu Yesu we. Man, ibintu birakomeye. Ntago nakongera kumwirukankaho kuko wenda nzangerageza aho ari menye ngo ari hehe. Nkurikirana amakuru yiwe ariko nyamuneka murabona ko dukeneye iki. Ni ukuri pe, ni ubutabazi. Aho uherereye hose wumva ibyo ndi kuvuga. Abaye ari nk'umwana wawe ni iki wakora? Nta kintu nakora, Imana ibarinde.